Burya koko amagambo meza ni mugenzi w'Imana. Niyo mpamvu Zaratunyuze yaguhitiyemo amwe mu magambo yakubaka ubuzima bwawe yavuzwe na Martin Luther King. Yagize ati: "Imvururu ni ururimi rutigeze rwumvwa." Arongera ati: "Akarengane aho ariho hose ni ikibazo kibangamiye ubutabera ahantu hose." Luther King ati: "Umwijima ntushobora kwirukana umwijima. Urumuri ni rwo rwonyine rushobora kubikora. Urwango ntirushobora kwirukana urwango, urukundo rwonyine ni rwo rushobora kubikora." Arongera ati: "Igihe cyose ni cyiza cyo gukora igikwiye." Arongera kandi ati: "Ikibazo gikomeje kubaho kandi cyihutirwa twakagombye kwibaza ni iki: ukorera iki abandi?" Amaherezo ntituzibuka amagambo y'abanzi bacu, ahubwo tuzibuka guceceka kw'inshuti zacu. Ati: "Nahisemo gukomera ku rukundo kuko nasanze urwango ari umutwaro uremereye." Arongera ati: "Ubwisanzure ntabwo butangwa ku bushake bw'ukandamizwa, ahubwo busabwa n'abarengana." Luther King ati: "Igipimo cya nyuma cy'umugabo ntabwo ari aho ahagaze mu gihe cyo guhumurizwa no koroherwa, ahubwo ni aho ahagaze mu gihe cy'ibibazo n'impaka." Arongera ati: "Tugomba kwiga kubana nk'abavandimwe cyangwa kurimbukira hamwe nk'ibicucu." Luther King yaravuze kandi ngo: "Siyanse ikora iperereza, idini rikarisobanura. Siyanse iha umuntu ubumenyi n'imbaraga. Siyanse ikora cyane cyane ku bintu bifatika, idini rigakora cyane cyane ku ndangagaciro. Byombi ntabwo bihanganye, ahubwo biruzuzanya." Yarongeye ati: "Inshingano z'uburezi ni zo kwigisha umuntu gutekereza cyane no gutekereza neza. Ubwenge wongeyeho imico ni izo ntego z'uburere nyabwo." Yaravuze kandi ngo: "Niba udashoboye kuguruka, iruka. Niba udashoboye kwiruka, kambakamba. Ariko ibyo ukora byose ugomba gukomeza ukajya imbere." Yaravuze kandi ngo: "Niba udashoboye kuguruka, iruka. Niba udashoboye kwiruka, kambakamba. Ariko ibyo ukora byose ugomba gukomeza ukajya imbere." Yanavuze ko kandi mu mwijima niho honyine wabona inyenyeri. Arongera ati: "Nta muntu uzi icyo abereyeho kugeza igihe umenyeye icyo ugomba gupfira." Yanavuze ko niba umuntu adafite icyo yapfira, burya ntanakwiye kubaho. Yarongeye ati: "Ubuzima bwacu butangira gupfa igihe cyose tubonye hari ikibazo tugaceceka." Luther King yagize ati: "Uzahindura imitekerereze, uzahindura uburyo usa, uzahindura uburyo useka, ariko ibyo byose ntibizahindura uwo uriwe." Murakoze.